So guys, muri iki gihe rero hari ikintu abantu tugomeza kwibeshyaho cyane. Guys, hari igihe winjira mu rukundo ukumva ko nyine wageze muri paradizo kandi ukumva ko rutapfa kurangira. Guys, ntugakore ikosa ryo kwizera ikintu nk'iryo. Guys, jya utekereza ko nimba urukundo rutangira, rushobora no kurangira. Uko uzi ikintu cyose kirangira, jya wumva ko n'urukundo rwageraho rukarangira. Guys, ntugakunde umuntu ngo wumve ko iteka muzakundana paka. Guys, ntabwo nkubwiye ngo muzatandukana, kuko buri muntu agira igeno rye, ariko jya unatekereza ko rushobora kurangira. Ikintu cya mbere wowe utekereza ko wowe na chéri wawe mushobora gutandukana kubera ko yaguciye inyuma, kubera ko mwapfuye akandi kantu, ariko ntabwo ujya utekereza ko mwatandukana nta n'ikintu mwapfuye gifatika. So guys, kanguhe nk'urugero rwa hafi rworoshye ruratuma uhita ubisobanukirwa. Ni ukuvuga ngo uba ukundana na chéri wawe, ari hafi yawe, uri hafi ye, nta kazi ufite kakugira busy, buri kanya mukaba muvugana, cyangwa se rimwe na rimwe wabona akanya ukaba wajya no kumureba. Ese guys, bibaye ngombwa ko ubona akazi, ukajya muri ka kazi, uba utaboneka ngo ujye kumureba, ukaba wamara ukwezi utajya kumureba, cyangwa se ukabona muri ka kazi ubura aho uri kuri mashini, utarapfa kubona umwanya wo gufata telefone buri kanya, ukaba n'umunsi warangira utabonye ubumuvugisha, kandi ahantu wari uri wari umenyereye kumuhamagara buri saha, igitondo cyiza, rimwe na rimwe ukajya kumureba? Ngaho nawe subiza igihe imbere, utekereze ngo ese byagenze gute? Ubundi bigenda gute? Ni ukuvuga ngo guys, chéri wawe yamenyeye ikintu nk'icyo, hanyuma hakabaho guhuga mu kazi, atangira kwiyumvisha ko ufite undi muntu, nubwo atabyiyumvisha. Uwo mwanya uba utari kumwe, akagira undi muntu umuza hafi, niyo byaba iby'agahe gato, we akamwitaho. Guys, ni uko nguko urukundo rutangira kwangirika. Ni uko nguko urukundo rutangira kwangirika. Iyo umuntu amumenyereza ikintu agatangira kukibura, biba ikibazo. Niyo mpamvu mu gihe uri mu rukundo jya wumva ko ikintu cyose gishobora kubaho, ikintu cyose utateguye jya wumva ko cyashobora kubaho. Guys, ntukumve ko urukundo ari ikintu kitarangira. Uko uzi urukundo mbere wari umeze utarinjira mu rukundo, jya wumva ko n'uba uri mu rukundo ushobora kuva mu rukundo, urukundo rukagenda. So ntabwo nkubwiye ngo uve mu bintu by'urukundo ugire umutima umeze nk'ibuye. Kunda, ariko unatekereza ko rushobora kurangira. So guys, njye murabizi mba ndambarabura nk'ibisanzwe, ni Mugisha nyawe. Kuri hasi handitse subscribe kugira ngo n'indi video tugenda tunyuza hano ujye uyibonera ku gihe. Ndabakunda cyane, ciao ciao. Wibuke no gukanda like.